turongeye turabasuje cyane inshuti bavandimwe bakunzi ba NZU Business Group Limited. Nkuko mubimenyereye kabisa, iyi ni ya channel yanyu ya NZU Market channel rwose, ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, no kuvuga amazu, ibibanza, amasambu, amashyamba n'ibindi bipfa kuba gusa ari imitungo itimukanwa. Reka rero tukwibutse gukanda subscribe wowe utarabikora rwose, ndetse utambike ukore no kukazogera kabisa kugira ngo ujye ubona notification yose ujye ubona imitungo yose tugenda tubagezaho umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, ari nako kandi ugenda umenya amakuru menshi agiye atandukanye ajyanye n'imitungo itimukanwa. Iyi ngiyi rero ni NZU Business Group Limited, nkuko mwakomeje kugenda mubireba ku mashusho, nkuko mwakomeje kugenda mubibona ku mashusho. Tugiye kubereka inzu nziza cyane y'akataraboneka kandi nshyashya rwose, igurishwa kandi amafaranga atari menshi ugereranyije n'agaciro k'iyi nzu. Ushaka kwibaza utese iyi nzu ibyayo biteye bite, irahagana hehe, bimeze bite? Iyi nzu rero, iyi nzu iri mu mujyi wa Kigali, iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati. Tukaba twagiye tukabatemberera tukabagerera mu karere ka Nyarugenge, mu murenge wa Kigali nyirizina, ariko kandi ahazwi nka Norvege. Uribaza ariko ahantu kugira ngo bahite Norvege ari Kigali mu Rwanda, Nyarugenge, nuko ari heza cyane, ni heza bihebuje. Ngira ngo mwakomeje kugenda mubibona ku mashusho, ni heza cyane, ni quartier nziza cyane kabisa, igezweho, ituwe n'abantu babasha, nziza kabisa, quartier yo kurereramo, quartier yiyubashye. Iyi nzu rero ikaba ari hwiri, ikaba ari Norvege, hafi cyane ya kaburimbo principale, nko muri metero 200 zonyine, hagati y'ijana na 200, iri hafi cyane ya kaburimbo. Ariko kandi ikaba aho iri naho hagiye guca kaburimbo, kuko abantu bahatuye nkuko mwabibonye nyine ni abantu nyine ba Norvege n'abantu ba Norvege, bakaba basa n'abagiye kurangiza gucontribute cyangwa se kwishyira hamwe kugira ngo bikorere nabo imihanda ya kaburimbo. Iyi nzu rero ni akataraboneka, iri muri quartier nziza mu mujyi wa Kigali, hafi cyane. Abantu batazi Norvege, ni hafi cyane kuva hano mu mujyi uhagera n'imodoka rwose, ni iminota itarenga 10 baye myinshi, ni ahantu hafi cyane kabisa. Iyi nzu ikaba yubatse mu buryo buri moderne, nk'inzu ya Norvege nyine, yubatse mu buryo bugezweho, Akarusho k'iyi nzu kandi kabiri mu kibanza kinini gitandukanye na biriya bibanza bya vuba bitoya bya 15-20. Iyi ngiyi yo iri mu kibanza gifite metero kare 500. Ni mu kibanza gifite metero kare 500, ni ukuvuga ni 20 kuri 25. Murumva ko ari ikibanza kinini cyane, ni hafi ibibanza bibiri, haburaho metero kare 100 gusa ngo ibiri mu bibanza bibiri. Iyi nzu rero, iyi nzu mureba, twatanye no kubatambagizamo imbere, ngira ngo mwagiye muhabona. Iyi nzu ibyumba murimo murabire, bifite ibyumba bigari binini byo kuryamamo. Nuvuga ngo iyi nzu ifite ibyumba binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette 3 zo mu imbere, ndetse kandi ikagira salon, salle à manger kandi binini kabisa bihagije, ikagira ndetse na cuisine yo mu nzu nziza nini kabisa. Iyi nzu rero kandi ikagira parking na jardin bihagije rwose, cyane yuko mwabyiyumviye yuko iri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 500. Ni ikibanza rero kinini, niyo mpamvu nayo ubwayo ari nini, ikagira ibyumba binini, ikagira na parking nini ndetse na jardin. Birumvikana impamvu, kuko n'ikibanza ubwacyo ni kinini. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu aha ni muri cuisine, ngira ngo murimo murahareba cuisine igezweho rwose, cuisine ijyanye n'igihe. Ngira ngo mwagiye mubona n'inzugi zigize iyi nzu. Iyi nzu yose ifite inzugi nziza cyane za ribuyu original, apana za zindi bomekaho twa triplex ngo bababeshya babapfunyikira, wapi. Ifite inzugi original za ribuyu. Hanyuma kandi iyi nzu murabona muri cuisine n'amakara azamuka akagera hejuru, no mu madushe n'amatoilette hose nuko. Nabyo ni ibindi
biba ari ibintu byiza cyane, apana bimwe by'ibice usanga inzu izandura. Ariko kandi ifite annex nziza cyane, ngira ngo murayireba, ifite annex nziza cyane. Hari aho ifite nk'aha ngaha ni annex y'ibyumba 2 na salon kandi binini. Hanyuma iyi ni office, hanyuma iriya ni stock. Ifite stock hanze, ikagira office, ikagira n'indi annex ifite ibyumba 2 na salon. Hanyuma kandi ikagira na douche na toilette byiza byo hanze, nabyo ndaje mbibereke kabisa, kuko twahabagereye kugira ngo mwirebere kabisa, mwirebere. Urabona stock, office, then hirya hagakurikiraho annex y'ibyumba 2 na salon. Ni inzu nziza vraiment, ni inzu nziza yubatse neza cyane, iyi ngiyi ni annex y'ibyumba 2 na salon, ngira ngo murayibona. Hanyuma rero hari hirya hari douche na toilette byo hanze, nabyo muraje mu birebe. Ikagira kandi nanone n'ikikoni cyo hanze. Iyi nzu rero ni inzu nziza cyane idakwiriye kugucika. Hani muri annex urabona harimo na plafond, harimo ibintu byose kabisa. Iyi nzu ntikuriye kugucika, ngira ngo igiciro muri kukibona kuri tableau, ku ma screen yanyu igiciro mwakibonye kabisa. Murashaka nkivuge? Ubu ngubu ndabizi mwatanye kuvuga iyi nzu ubu ngubu ni miliyoni 100, ni miliyoni 150 n'ubundi, ariko niyo yikwiriye. Ariko kubera ko tuba twahabagereye ku bwanyu, ku bw'abakiriya bacu, tuba twavuze tuti nyabuneka shyira ku giciro buri wese yabasha kwisangamo, umuntu ushaka kuba mu nzu nziza. Iyi ni douche yo hanze, murabona ukuntu nayo ari smart, douche yo hanze. Urabona toilette yo hanze, reba toilette yo hanze uburyo nayo ari smart. Iyi ni inzu kabisa y'umuntu w'umusirimu ufite isuku, ku buryo ibintu byose usanga biba biri ku murongo kabisa. Ngira ngo mwabonye ibigega by'amazi aho kwanika imyenda, ngo ibi bigega by'amazi, ibigega 2 byose binini. Iki ni igikoni cyo hanze kabisa, murabona nacyo kiri clean cyane. Ni umuntu w'umusirimu cyane kabisa. Hanyuma rero hagahita hakurikiraho naho kogereza ibyombo rwose, ngira ngo murabona yuko ari abantu b'abasirimu cyane. Quartier yo ni iyi ngiyi. Rero wifuza iyi nzu urasabwa ngahe? Urasabwa miliyoni 85 z'amanyarwanda zonyine, ariko kandi nazo ziri negotiable, tubasha kubakaturira. Miliyoni 85 negotiable. Urabona ifite n'akandi kugi k'umunyamaguru ashaka kwiciramo atagiye kuzunguruka kuri salo. Miliyoni 85 negotiable. Iyi nzu ntigucike kabisa, iyi nzu ntigucike. Ni miliyoni 85 negotiable. Murabona ko ifite parking ibasha kujyamo n'imodoka nini kandi zirenze imwe, zigera nko kuri enye rwose. Iyi nzu ntigucike, miliyoni 85 zonyine ukigirira inzu nziza Norvege hafi cyane, cyangwa se nushavuge kuri kaburimbo. Ifite ibyumba 4, douche na toilette 3, salon, salle à manger, cuisine, jardin, parking, annex, ibigega by'amazi, internet, ibintu byose hano birahari. Hamagara rero, hamagara ya nimero mumaze kumenyera, ariyo 07 8 8 48 67 97 cyangwa se uhamagare 07 81 2 inshuro 3 0 1 2 3. Si ibyo gusa rero, ushobora kuza hariya dukorera ku Muhima kuri Yamaha. Ugeze neza muri fer rouge zo kuri Yamaha, uramanuka gato cyane nkujya Nyabugogo, ni etage ya 2 uvuye muri fer rouge y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Urazamuka rero muri etage ya nyuma, umuryango wa mbere mu gikari hareba ku Gisozi. Ngira ngo inzu murayibona kabisa, murabona ubwiza bwayo, murabona za nzugi nababwiraga zari buyu gusa kabisa. Inzu ntikuriye kugucika. Nawe ushaka kugurisha ngo tukugurishirize mu gihe cya vuba, nawe ushaka kugura ngo tukurangira ahantu hatari mu manegeka, hatari mu kibazo icyo ari cyo cyose, kuko turagufasha kurinda ubonye icyangombwa cyawe, kurinda urangije gukorerwa mitasiyo kabisa. Iwacu muri NZIZA Business Group Limited, umukiriya ni umwami, tubahaye ikaze. Ni nako kandi tubakorera property management, tumanaging imitungo yanyu. Ari nako kandi rwose tukusaba cyangwa se tukwibutsa komeza ukande subscribe, dukurikirane kuri Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'ubundi ni NZIZA Market.
turabakunda cyane rero, turabakunda, ni karibu cyane, tubahaye ikaze, muze tubamanagingira imitungo, tubashakira abakiriya bayikodesha, muze tububakire, mwebwe mufite ibibanza mwabuze akanya, muze tububakire kandi neza, tubashakira ibyangombwa, tubakorera ama design, buri kintu cyose. Ni karibu cyane wacu, umukiriya ni umwami forever.